Hello my people, reka njyewe nze mbereke uburyo utegura agasosi kameze neza, ushyizemo agasardine, ugashyiramo twa karoti, ugashyiramo intoryi, maze ubundi ugahita ukora agasosi kameze neza cyane. Ushobora kukarisha umuceri, ushobora kukarisha ubugari, ushobora kukarisha ibintu bigiye bitandukanye. So rero mwa bantu mwe, gukata karoti gutya nyine aba ari free, uba wumva umeze fresh, ariko si ariko uzi ko mbikata nk'abacheftaine? Harya abashefu b'abakobwa babita bande? Ni abacheftaine. Reba ngewe ngira ngo reka nivugire kuko urimo kubibona. Agasafuriya kanjye nkahita nshyiramo amavuta, ibintu byose, igitunguru, intoryi ndetse na karoti, ngiye mpita mbishyiriramo rimwe. Hari abantu bavuga ngo intoryi ngo ni ibiryo.